Ti bakidi barababaye barebye ibiganiro wakoze barababara ntabwo byabura nti none mbabwire ngo iki ndababwira nti bambwire bambabarire nzajya no kubasura mbasaba imbabazi kamera Ivurira Amizero Life Center iri ni rya vuriro rihanga muri indwara zananiranye maze waryisunze agacukubiri no guhora agaraguzwa gati n'amagara. Mu ivurira Amizero Life Center tuvura indwara zitandukanye zirimo indwara zifata igogora, indwara zifata ubuhumekero, izifata imitsi ndetse n'izindi. Twabibutsa kandi ko mu ivurira Amizero Life Center tubafitiye na serivisi zitandukanye zirimo aromatherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha impumuro, hydrotherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha amazi, physiotherapy ndetse na massage ari byo kugorora ingingo ndetse n'ubujyanama ku mirire. Muri iri vuriro kandi tubafitiye produits zitandukanye nka care solution ku bagabo ndetse na care women ku bagore. Ni mu gihe kandi muri iri vuriro Amizero Life Center tubafitiye umuti uhangamura amibe nka IB. Ukeneye serivisi zacu ushobora kudusanga mu mujyi wa Kigali rwagati hafi ya gare ya Kimironko umanutse gato ukasi iburyo hafi ya kagari ka Nyagatovu cyangwa mukaduhamagara kuri telefoni igendanwa ariyo 0787 2742 2229. Wanaduhamagara kandi kuri 0725 2712 46. Ivurira Amizero Life Center, igisubizo ku buzima. Genda savura tsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko mumeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV bari mu bice bitandukanye mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda. Mwese ndabasuhuje cyane, Imana ibahe umugisha. Abantu bafata umwanya wanyu mukareba ibiganiro byacu muri aba gaciro cyane. Nimba uri kureba iki kiganiro utameze neza cyane, wizere Imana, umwenda wari ukingirije ahera wavuyeho ubu ngubu, buri muntu wese udukurikiye yakigererayo. Ariko bitanavuze ko ushobora kwegera umukozi w'Imana mugasengana ibintu bikagenda neza cyane. Ngira ngo ibiri imihanda cyangwa se ibiri kuvugwa nibyo tuba tugiye kugarukaho cyane. Ngira ngo uyu mugabo, umuntu wese ukurikira social media ari kubona ko iyi sura nyine yamaze kuyimenya cyane nyuma y'ubukwe bwa Prince Kid ndetse na Elsa, umuntu bita Pastor Juste. Ubu ngubu niwe uri hit cyane, ati ubuhanuzi bwawe bugira gutya. Bamwe bati wari wabetinze kuri Maniyu none hari senari yahitsinze bavyize ngo kubetinga. Bimeze bite Juste? Meze neza cyane, nda amahoro, ndashima Imana. Uri amahoro? Gute umuntu ubundi kugira ngo social media zose ziyo ziri kukuvuga, urumva umeze ute? Buriya social media iramutse kuvuze utagambaniye igihugu, utangishije abaturage ubuyobozi, uba wishimye. Ugambaniye umurimo w'Imana? Oya, nta murimo w'Imana nagambaniye kuko nta bakristo nasohoye mu rusengero. Reka dusubireho inyuma gatoya cyane ku kiganiro cyanyuze ku mpemburo. Ngira ngo Vitaliana agusubirishijemo ku buhanuzi uravuga ati njyewe nubwo bimeze gutya. Ubwo ni mu gihe Prince Kid yari afunze, ngira ngo Elsa ni umwe mu bantu bose babise intwari y'urukundo, yagerageje kumurwanaho ndetse aza no kubizira nawe birangira agiyemo. Wowe ati nk'umuntu wari ubyeretswe n'Imana, iyo Mana ahubwo niyo turi buze kumenya ari iye, kuko abantu bajya bitiranya. Hari igihe umuntu avuga nk'Imana irambwiye ntitumenye ari iye Mana imubwiye. Eliya ku musozi Karumeli yaravuze ngo buri muntu wese ahamagara Imana ye. Yego. Ariko kandi nanone nk'uko nabonye hari akantu bakase bakate na kandi mvuga ngo Imana yambwiye ngo ntago risa zabana na Prince Kid. Njye nabivuze nka Juste. Yego. Ntago nabivuze mu buryo bw'ubumana. Ni ukuvuga ngo ntago wari uri mu mwuka. Njye nabivuze nka Juste. Ni amarangamutima. Iyo oya, ni ukuganira. Ni ukuganira. Kandi iyo inkuru iriho, iyi inkuru iriho, urugero nka Ndimbati afunzwe, bamwe bavugaga azafungurwa, abandi ntazafungurwa, abandi dukeneye ko azafungurwa, abandi ntazafungurwa. Ibyo rero iyo afunguwe uwavuze ngo ntazafungurwa
byitwa kwarasha imbogo yego ibyo bivugwa n'abana ariko iyo geze kuri ku mukozi w'Imana kuri pasteri tuba tuzi ko aba yaravuganye n'Imana kandi akareba mu mwuka akareba ibiri imbere bishobora kuzabagana hamanya n'Imana ngira ngo ibyo bintu be bikiza kuvugwa nkanje gakire nta nkuru birimo ariko iyo bivuzwe na Juste unabihamya ko ari umukozi w'Imana Imana ikoresha rimwe na rimwe ibyo bintu nibyo biba inkuru bundi bira bintu kugira ngo bivuge wari ugendeye kuki ko yahimaranga mutima reka ngubwire Sam abwo kuba byavuzwe ni byiza kuko byanyeretse urwego rwanje kuba nara Imana ishimwe ko nanacitswe nkabivuga byanyeretse urwego rwanje naho ngeze iyo wacitswe rero ukagira abantu bamwe nabamukomeretsa ubasaba imbabazi ni ukuri nazi basabye erega buri ya buri kintu cyose ni ishuri buri kintu cyose ni ishuri uko nyine hari abantu bambyinnye kuko urumva nk'inkuru ngiye natangira kuri YouTube nkora zinyemera kugira abanzi benshi ubwo rero kuba babonye akantu gato baprofitiramo ko kumpondesha nateze umutwe nibakubita kuko nta kundi nabigenza none se wabigenza gute kuko hari ahantu Sam ntabeshya abantu ahije cyageze mba kuri YouTube ndi kurwana no kuzamuka kanibutsa abantu ko kuri YouTube iyo utarimo views yuko z'ikiganiro nturebwe nta munyamakuru ongera no kukubipa urumva kandi hari impamvu waraje kuri iyi mihanda rimwe na rimwe rero nka Prince Kid ni izina ryari remereye kuba Pastor Juste yarivugaho nta kibazo kuko abantu bumva ko ari ikibazo ahubwo byari kuba ikibazo iyo Prince Kid avuga kuri Juste ariko kuba naravuze kuri Prince Kid kumenyekana kwawe abakristo cyangwa se abandi bantu bagukurikira babifitemo iyihe nyungu njye mbifitemo inyungu yego cyase nari mbifitemo inyungu kuko ni impamvu mbifitemo inyungu Instagram ni njye Twitter ni njyewe amastati y'abantu bakomeye ni njyewe bafashe umwanya wo kwandika banankiraho bamvugaho bamvuga ibibi bamvuga ibyiza nubundi isi ntago nyiriho ibyaka byinshi cyane ariko bakuvuzeho mu mafuti nta kibazo cyo bazamvuga no kubyiza ubu ngo bamvuze mu mafuti ariko ngiye gushakisha ukuntu noneho bongera bakambona mu byiza ushumbye urazisubiza amaturo yazo kuko ngo waraziroki se kuziroha nyine uranga wahereye uzihanurira abantu babonye ko urumva Sam nkubwire ni ibintu babikomese nkubeshye ari n'igi utinya no gusohoka mu nzu urumva uretse aka kantu se ubundi usanzwe uhanurira abantu ibintu bigasohora ariko ntago nahanuye ni uvuga ngo ni amaranga mutima erega sindi bubyite n'amaranga mutima ibyo abantu barabitandukanya gute n'ibya ibyo bibara bitandukanya gute nibya Gerardi bo ariko nabantu barabise wenda nuko uyu munsi none izina ryanjye riri hejuru kuruti rya Gerardi niyo mpamvu banyatatse cyane ariko Gerardi nge mwemera nk'umukozi w'Imana kuba yaravuze rero ngo abihanuye mu bumana Imana ishobora kumubwira Imana ikanisubira kuko niyo dusomye bibiliya dusanga ari ahantu Imana yisubiye ngiye yaba yarantumye mbanazanye 50 yo muri bibiliya igaragaza ahantu Imana yatumye abahanuzi ikadeviye icyo yabatumye cyangwa ni kwa kundi Imana igaragaza ikintu kibi abakozi b'Imana bagafite umwanya wo kugisengera n'abandi bantu Imana igahita ikuraho imirimo aho ni ku ruhande rwa Gerard ariko nkaho ngiye nivugiye nka Juste nk'uko showbiz kandi ari ukuntu showbiz zancyuhanye muri kiriya gihe zirancyuhana ewa ibiganiro birancyuhana rimwe na rimwe nkavuga n'ibintu ntatekereje ariko nimba wemera kuri umustari umenye ko hari abantu benshi baba bagukurikira kandi wenda banavuga ati pastor turamwemera pastor arigisha neza wenda tukumva turafashijwe ibaze noneho pastor wacu twakundaga twagera gute ari imagine cyangwa se ari kuvuga avuze ibintu bitari byo Sam kansobanure neza naje kuri YouTube ntagira inkweto none ndayambaye naje kuri YouTube ntiyogoshesha none ndiyogoshesha naje kuri YouTube ntambara imwenda w'umweru none ntambara ishati y'umweru bishatse kuvuga ngo aho harimo akazi kanjye sibyo naje kuri YouTube ntafite mashini n'ibikoresho none ndabifite ni ukuvuga ngo guhaye kamera none utangiye kugira ntago oya ibyo ariko wifata ibintu by'umwaka washize wujiste w'icyo gihe aranashonje igihe yanabivugishijwe n'inzara ntiwamenya cyangwa niki none uyu munsi wa none sibyo ahubwo abantu nibumva ko na kuri YouTube ntakose ntibizemera
kuko naho shitani yatutegamo umutego yego banyarwanda banyarwanda kazi namwe jiste ngo aciye bugufi ngo jiste wakiragihe biriya bintu yabivugishijwe n'inzara namaranga mutima kuko n'inzara erega murashaka gutsindagira amaranga mutima ariko hari yatwari muri showbiz umuntu yashyushye wewe wari umufana utakatura nibyiza nyine reka nkubwire ibyiza turabyatura ariko uwo munsi nyine nibyo byari byavuye mu kano sibyo nibyo byari byavuye mu kano rero kuba byavuye mu kanwa kuki abantu mbasaba imbabazi ntibambabarire ubusa utababarirwa wazababara kugira ngo bimwe mu bintu wasenye mu mitima y'abantu nabo wangije naba urumva wangije umurimo w'Imana first of all ibintu byavuzwe n'umupasteri bo urakora iki byavuzwe n'umupasteri icyo ni kimwe ariko nubwo byavuzwe n'umupasteri n'umuntu sibyo bakuye kumbabarira nge nabasabye imbabazi kuko nabivuze nkanje ntago nge nabivuze neretswe mu gihe azongera kuza ndi maranga mutima nkaya kuko nubundi isaga n'ibindi bintu biracyariho byinshi cyane nabwo nzasaba imbabazi uvanga no mu kindi gihe nubundi nibiza nubundi uzabivuga nzasaba imbabazi nyine nesubuna nakosa sinsaba imbabazi ariko buri kantu kamwe yo kakwigishije kagusigira irindi somo kakagusigira isomo kakakuzigira isomo buri kose ubundi rigusigira isomo abandi bati nubundi ubuhanuzi mwahanuye cyangwa se ubuhanuzi ubwo we wavuze ko atari ubuhanuzi ubwo reka ndebe ku bya Gerard bati nubundi ntabwo ntarirarenga kuko abantu bakora divorce biramutse bibaye ubuntu wakisubira ugaruka uvuga ati nari nabivuze oya uyu munsi wa none niyo umwe muri bo yapfa barabanye urumva uyu munsi wa none urumva uyu munsi wa none niyo umwe muri bo yapfa barabanye niyo batandukana barabanye nta kindi kindi rekanze tubanze twumva aka kantu utegereze ingurano Imana itanga ibyo twihimbira birangirira n'ibitaro byo nanuye mu izina ry'Uwiteka mugiye kuba n'inkoni igiye kubaho ni abantu bazajya bakubitwa bakubiswe n'ibyo bahanuye ni abantu bagiye gufungura amarembo ya gereza barinjizwemo n'ubutubuzi bakoze mu buryo bwo guhanura ni abantu bagiye guteshwa agaciro muri sosiyete no mu muryango bitewe n'ubuhanuzi bagiye bahanura budashinga batatumwe Imana irambwe ngo mubaze ngo watumwe nande abahanuzi barihuse sinavuganye nabo sinabatumye ngo ariko barahanuye watumwe nande nibyo jambo afite watumwe nande uyu muntu bamwita Emery ngira ngo nowe ni umukozi w'Imana mugenzi wanyu bati ubundi muto ni ndo batuma ubundi iyo mugiye guhanura hari igihe twaba twibeshya ugasanga umuntu yivire nyabugogo ahuriye n'amarangamutima yisaza kuri kamera hano arabivuze twe tukagira ngo ni Imana cyangwa se ugasanga ni Imana ya nyabugogo atari Imana isumba byose ishobora byose nyirijuru n'isi ugasanga ni indi Imana ibatuma tutabizi tukaya natwe tubakira tuvuga ngo Imana yamutumye umukozi w'Imana mutumishi kumba afite indi Imana yo mu gatsyata mu misozi itari Imana twese tuzi jiste yavuze ni ndoba wa mutumye mvuze mu buhe buryo se yuhanuye wari wumva nahanuye ariko ubundi ntabwo uri umuhanuzi oya ndakubaje wari wumva nahanuye urahanura kanatura adire komera umeze neza uri umukozi w'Imana nawe uri umuhanuzi bagenzi bawe urabona nta kintu bangije ku murimo wanyu w'ubuhanuzi mbo iyo abantu bavuze mu izina ry'Uwiteka ari Uwiteka wavuze arasohoza niyo bavuze atari Uwiteka wavuze biragaragara Yesu yavuze ko aho yavuze ko umutini utakera amakomamanga nta n'umutini nta n'umuzabibu ushobora kwera umutini igiti cyose kimenyekanira ku mbuto Yesu yavuze ko tuzabamenyera ku mbuto zabo gusa guhanura ni longsish ni kigisho kigari kiregire cyane byenda sinzi impamvu ugize ariko ni kigisho kigari iyo abantu iyo Imana yavugaga abantu bakigarura Imana yahoshaga uburakari ikongera igatuma n'ubundi abo yatumye duhereye kuri Yesaya Ezekiya Imana ituma imuteguza yatumye Yesaya iramubwira ngo natunganye iby'umunzu ye dore bigiye kurangira
Yes, Ezekiya areba ivuri yibutse Imana, yibukije Imana asanga iyo ngingo irafatika, Imana irigarura imwongerera iminsi yo kubaho. Mu gihe cya Yona, Imana yabwiye Yona ngo ajye kuburira ab'Ninive, ababwire ko umurwa ugiye gutwikwa. Ab'Ninive, umwami w'Ninive, abonye iby'Imana ivuga ari fact bifatika, yambara ibigunira acira bugufi Imana. Amaze gucira bugufi Imana, Imana irigarura yongera ituma Yona, iramubwira ngo subirayo ugende ubabwire ko mbatabaye, ko mbababariye. Izo ni fact y'umunyabyaha, Imana imubwiye ngo niwemera guca bugufi mu gihe cya Ezekiyeli. Tuve muri bibiriya bihuze ni oya tubihuze ni iki ibintu biri kuba aba bantu uretse katu tubihuze itubimbira abantu bahanuzi babiri buriya guhanura nisije ntabwo abantu bose bavuga mu izina ry'Uwiteka Uwiteka uba wabatumye oya umuhanuzi oya hari abantu bavuga mu izina ry'Uwiteka uranyumva neza hari abantu bavuga mu izina ry'Uwiteka atari Uwiteka wavuze kandi n'uyu muntu muri gukorana ikiganiro Geste aravuze ngo si Imana yantumye avuze ko yarwanaga no kuzamuka yego ikintu cya mbere yarwanaga no kuzamuka ikindi cya kabiri yabivuze abi avuga ati namaranga mutima byangije cyo kumurimo w'Imana kuva byaravuzwe ibyo byangiza byo ntabwo twavuga ngo ni byiza kuko intama zose zumvise ko ari Imana yavuze ariko siyo yari yavuze kandi yaravuze ati ntabwo uramenya ko ndi umuhanuzi tuvugishije ukuri nubari imbere yanjye sibyo tuvugishije ukuri tuka nimba dukorera Uwiteka kandi koko akaba ari Imana dukorera yaduhamagaye nikavuze gusa cyiza kirimo pe ntabura kumubwira nukavuze ati abantu rwose mumbabarire wakose ukora Imana izongera imibindi byiza aravuga ati kandi ni inkosa nzongera nsaba Imana imbabazi ubwo harimo akantu ko kuvuga ngo nsaba Imana imbabazi Imana yamugirira neza kabona nubwo twebwe abantu twamubuwinga tukabona ari ikosa ahubwo intumbi mbi ni yakosa cyangwa iganura ndimenye ko ibyo yavuze atari ukuri ngo isabe imbabazi ariko burya iyo umuntu yimenye ikosa akagarura akigarura Imana iramubabarira nimba rero Imana imubabarira twebwe abantu se ni gute ibintu Imana yahambuye twebwe twabizirika gusa icyo nashaka kuvuga hari ijya abantu bavuga mu izina ry'Imana atari Imana yavuze genda tuzagera igihe tubiganireho ariko ni icyo gitekerezo yafashe mikoro ahita ajya mu mwuka yaratangiye kujyana kwa ba Yona ibifi bimumira urumva ko yaratujyanye mu cyigisho kandi kiryoshye cyane ni byiza cyane wumvishe ko wenda n'umukozi w'Imana mugenzi aravuga iki ntagukundiye ni kimwe wowe uremera ntabwo ba wikomeye ubu nk'ubu wazanye imirongo yo muri bibiliya utangiye kuvuga ngo nuko ngo regaraka nk'ubwiteka we ngo warantumye ngo nemera gushokika warancutse nemera gushokika oya ubundi iyo wakoze ikosa uba warikoze kandi gukosora ikosa icya mbere hari abantu bawakomerekeje harimo gusaba imbabazi b'abantu ikindi ariko nanone ntago nshaka kuvuga ngo Imana yari yambwitari yambwiye nanone naba nkoze ikindi cyaha nimba ibintu nabivuze nka Juste nkabwira abantu nabivuze nka Juste nkabwira abantu n'inkundura yari iri mu icyo gihe bo harabatubwiye banditse comment nyinshi ko twasebye ariko nanone niyo nuko ntanabyibukaga n'ikigusetsa ntabwo nibukaga ko ibyo bintu nabivuze bishaka ngo nta nuko nyina ari umuntu wari wabivuze ugiye gukora iki rero kugira ngo Imana ikugarurire ibihe ntago ngiye gukora biriya bintu byabaye muri kiriya gihe ubu naba mbayeho gutyo ndi igikenyeri hari abantu barwaye barakira nyuma yaho hari abantu bagize gute natwe turakomeje mu rugendo ni nabwo impano ziyongereye ahubwo biriya bintu nimba nuko nibuka n'ukwezi byabayemo ariko hashize iminsi ngira ngo ni nko mu kwa kabiri ahari yego sibyo kundi mwaka ariko Juste nimba hari umuntu wari uri mu nzira yo kuzujyaza gusengera iwawe wo gufata nimero yawe ngo guhamagara musengane ibyo ari byo byose yakugezeho dute mbo nimba ibintu byabaye kera bishobora kumuhagarika kuza ngo musengere ashake ba Adrien ashake ba Gitwaza ashake ba Masasu
ashake bande imana nimwe imana nimwe ntago ntago imana iri kwa Jesu ariko ubwo ni iyihe mana ni imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo so umwami wacu Yesu Kristo izindi ziragapfa yurayemera iyo niyo nemera ngiye igutuma igintuma ugatumika hatumika nyine ubwo ariyo yantumye bikagenda kuri iyi naza mvuga ibindi ariko sinje kuyibeshyara kuko se yo yantumye icyo gihe kubyumva neza ntago najya kubeshyera imana ngo niyo yari yantumye ngo ubwo rero ngo nimba ngo bitaba narivuze nka Juste tuvuga turi muri showbiz cyane kwaho twavuze tutaruka nta nubwo twavuze tuhatinda cyane ngira ngo aka kantu abantu baze kukumvaho neza wenda Juste we yiyambuye umwe umwambaro w'ubuhanuzi no kuvuga ngo we ubu ngubu turi kumwe ntabwo ari umuhanuzi wenda ni umuvuga butumwa wenda ni umusesenguzi mu bijyanye n'ijambo ry'Imana ariko ntabwo ari umuhanuzi kuvuga ngo n'ubu uzahanurira aho ntazahanura ni mwijuru ko nzaririmba ko ndi umuhanzi ariko nzarinda mpfa nkihanura uwa umwenda umwambaro wo guhanurira cyawambaye banitegure ni n'umurambo wanjye ubwawe ushobora kuzahanura kuri icyo gihe nta kintu Imana iguseze ku maso tubwira abantu bati nta kimbwiye nta kikubwiye ni byiza kutayibeshyera rega buriya rero sam ukuntu ngiye nkunda gukora showbiz inyiharira umwanya wayo nka showbiz ariko iyo turi mu rusengero turi gutereta imana twese twapfukamye buri muntu wese ari kureba aho yakoze ibyaha akininira akisuzuma aho ngaho impano z'imana zigira gute ziramanuka zigakora ariko uyu munsi wa none mpanganye no gusobanura ibintu navuze biragoranye ko mwuka wera yahita zaka kanya reba Juste uri kumbuga nkoranyambaga n'ahantu hose kandi batari kumuvuga ibigwi bari kumuvuga ibintu bitari byiza Imana iguhaye kamera ibi byo tubyita iki ntago Imana ireba nk'abantu ikindi kandi ibikoresho byo kujya ko uretse ko wenda abantu babibonye nonaha ariko ni byashize nimba byarashize Prince Kid akajya mu rukiko nkakora ibiganiro bimusaba imbabazi kuki batagariye ibyo ahubwo bakazana biriye ahubwo ngiye ndabona ari ibindi byahigaga bitari ngiye ubu ngubu nk'umuntu ushaka kuvuga ngo ibaze noneho yazaga katubeshya nta kamera afite noneho harayibonye abonye ni imashini ibintu noneho hagiye kudukorera ni ibi ubu umuntu nawe ugiye kuvuga ibyo amena internet n'ibindi Juste yewe nge kintu nagushimira ni kimwe wenda n'abantu badukurikiye tugikwese tujye tuba abantu hakose ukora ngira ngo ikintu nagushimira ni kimwe nuko uciye bwo kuvuga ati ndasaba imbabazi nimba ari umuntu bino bintu byakomerekeje ntabwo nari mu mwuka nta mana yari yantumye ahubwo njyewe naritumye mugani wa babandi narivugiye nako namaranga mutima rega iyo turi hano iyo turi hano tukavuga ku kintu reka nkubwire n'impamvu nuko ntibuka icyo gihe ibintu mundi shora ku muntu yararimo nge navuze kuri Prince Kid imbizi ko yafashe irembo urumva ubwo rero kuvuga ngo ntazabana na Elisa nkanavuga ngo ntazashaka inzoba azashaka igikara urumva ngo ntazanarongora misi umuntu wabayeho mu misi urumva hari nk'urundi rujwi rushobora kuba rwarimo urumvugiramo urwo rujwi rero turabwirukanye mu izina rya Yesu ntiruzanagaruka urumva kuko nyine urumva wowe ubwawe uzi ibintu ukuntu bimeze kuko nta nubwo ari vitari wari wantumye kuko yabinsubirishijemo hari nka kabiri urumva arambwira utari kose niyereka ufite erega kiragihe umuntu yavugaga ibintu byinshi ndabyibuka nagaramye hariya ndavuga uti mutesi nimubona banye nubwo mbivuga mu buryo bw'ubumana nimubona banye na Rusagara nabyo biraje ejo bunda kandi barenda kubana harabura ukwezi kumwe none se ubwo urumva rero oya nabisa nwese nagiye kwa mutesi kumara iki kurya no kunywa ibyo byararangiye ariko hari igihe cyageze umuntu aje sam mujye mwemera ibintu n'abantu badukurikiranye ari gihe uza kuri social media ukizaho ikakurusha imbaraga ukagira hiti cyangwa umenyekanamo bikakunanira kubikontorora urumva noneho kuri social media hari abantu babagome ushobora kuvuga nk'ikintu cyo mwikosa bakagukomera amashyi urumva ntagira umuntu uca nko hirya ngo agukosore kandi iyo turi hano imbere ya kamera nk'ubu abantu bari imbere yanjye bose turi inshuti
urumva ikintu cyose ushobora kuvuga ushobora kukivuga hakaburamo n'umwe gukosora kana ukabika ikiganiro ukagitwara ukeditinga ugashyiraho urumva nduvuga ngo rero araho tugera kuri social media nkiyo tukibizamo bikaturusha icyo bita imbaraga bitewe urugero murongo uri gukoreramo ukuntu uri gutumirwa ku binyamakuru ukuntu abanyamakuru barimo hari n'abantu bagera kuri social media bakagera n'igikundiro atari n'umunwa bafite bakagira igikundiro abanyamakuru bakabakunda rero ibyo byose iyo ugenda ubikora gutyo ari igihe wikanga izina ryazamutse ariko ukabikoresha amakosa menshi cyane rero nimba narakoze amakosa hashize ahubwo nibavuga ngo Juste agiye kutuzanira iki nibagitegereza none hirya y'ibi bintu birimo biba kuri Juste none hagiye kuzana icyo agiye ninde Juste none tugiye kubona imbere ahangaha hari igihe umuntu abari kuvuga ngo Juste ararangiye uwo ni umuntu ariko sinizanya nje nasengiye kuza ku rugendo nsengera kuza kuri aya macano none nyicayeho ubwo rero nkuko urugendo turimo habamo ibintu bigiye nyine bijomba na bigira gute ariko izini mbo uzahana Imana iri kuntegurira buriya n'ahantu heza kandi kure kuko iyo utangiranye n'ibintu by'ibikwazo bikomeye by'ibikwase ugera kure kuko nk'ubundi nk'urugero nk'ikosa nakuye naguyemo kuri Prince Kid kuri Mutesi ntago kuri Pastor Theo nyakwigendera ntago nshobora kongera kuyagwamo bena ya makosa nyina ameze gutya abantu bahita bavuga ngo uwo ni umuhanuzi w'umwana hari gihe abafite impano hano ariko atazi kuzikontrola sinzi impamvu uri gutsinda jya ukantu ko guhanura urashaka kunyangisha abantu ko ntariwe urumva ahubwo njyewe ndi umuhanuzi ndi kubasobanura ukuntu izina rishobora kukuremerana ukarikoreramo amakosa hariya kuri social media n'Imana yahakuzanye yego urabisengeye narabisengeye Imana irakwemera mbona bire ntago yanyemereye ahubwo nabonye byabaye yajyaga bimpano mu masezerano uzamenyekana uzamenywa n'abantu bose rero ishobora kukubwiruza ari n'abantu Imana ibwira ngo ibajyanye hanze mwana wanjye nkujyanye hanze ari hanze y'itorero urumva agiye gukora icyaha itorero rikamuhagarika ari na Imana yagiye hamusezerano no kujya hanze yajya akajya i Burundi ubwo akagira ngo azajya no muri Amerika kandi ngo birangiye kandi hanze yahagiye hano Imana ibwira uti mwana wanjye nguhaye amafaranga muri iki cyumweru agahora nasama agahita amukubita igihumbi urumva akagumya yishyuza Imana amafaranga yishyuza amafaranga kandi Imana yarayamuhaye ayo yamubwiye kuko nayo yamuhaye ntiyayahingiye urumva nduva rero muri urugendo ahubwo turiga muri ibi ahubwo Juste icyo nkuyemo ni njyo kize urumva uwo Juste uko ngiye kwitwara ni njyo kuza ariko amakosa yo twarayakoze niyo mpamvu tubwira abantu ngo mutubabarire aho mwe byabakomerekeje by'umwihariko nk'abakunzi ba Prince Kid na Miss Elsa bashobora kwibaza uti ninde wari watumye Juste kuko ejo uriya mugabo ntuza ngo uyu mutipe ejo bundi bigeze no kubura irengero mutipe yitwa Jean Paul nkundi neza yambwiye uti ba Kid barababaye barebye ibiganiro wakoze barababara none mbabwire ngo iki ndababwira nti bambwire bambabarire nzajya no kubasura mbasaba imbabazi kamera ako kantu usorejeho reka duhite tunafundikirira aho ngaho ahubwo Imana iguha umugisha izagushoboza ujyeyo kandi nabo bazakwakire nk'umuntu ibyo ari byose wakosheje kuko wemera ko wakosheje narakosheje cyane ko nta wari wanumye bikubivuga si n'Imana basi ngo mbe nanjye ndi kubaza Imana uti kuki wabintumye nabivuze nkanjye ndi muri iyo nkundura nkora amakosa ariko ntago nzongera kugwa muri aya makosa ukuntu urakoze cyane ngiye kubwanje nanjye ni nakurakariye ndakubabariye ubwo n'abandi bantu badukurikiye kubera ko uri inshuti yanjye ndi kuvuga nti se inshuti yanjye Juste kweri koko itifuriza abantu ko bashobora kuba babana basi ni nabibona ibisengera ivuga ati tugiye gusenga Imana kugira ngo ibintu bigende neza cyane ngira ngo n'abandi bantu badukurikiye mwese umuntu wese utagira inzika cyangwa udafite iki mushyiremo comment ko mumubabariye kuko asabye imbabazi kandi azisabye ari abaku ari inshuti ze nawe harimo inshuti ze zari zabiduseho hariho inshuti za Prince Kid na Elsa ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange abakunzi b'ibiganiro byose dukora ubwo umuntu wese yamubabarire ku giti cye njyewe musabiye imbabazi nimba wumva uzifite zikuvuye ku mutima
uzimuhe kandi wakoze cyane no kwemera gusaba imbabazi kuko gusa buriya ni impano ikomeye gucisha bugufu kavuga ngo ngiye gusaba imbabazi kandi bagenzi bawe byagiye bibaho twajya kumureba mu rugo ugasanga yasohoye bibiliya yajya asura inyamu n'agakaramu uturonko tumurengera nyine urumva aho ngaho ntago buri umukristo ubundi umukristo arangwa no guca bugufi kuko uru rugendo harimo kuzategwa na shitani kuzageragezwa n'Imana kandi buri rugamba rwose habamo inkomere habamo n'abapfa hariho n'abahagwa urumva hariho nawe ubwawe ibigeragezo witamo nk'ibigeragezo ni nge wabyitayemo rero ikigeragezo witayemo iyo wamaje kumenya ko ari wowe wakishyizemo uba ugomba kugisabira imbabazi icyo washyizwemo n'Imana urategereza nimba ari ishuri ry'Imana ugasenga kugeza igihe nyineyo yageneye kuzarangiza iryo shuri yari shitani yakizanye wijugunya mu yitatu yonyine ikiruka murakoze cyane jese Imana ikubashishe gushoboze kandi gukomeze ntago biba byoroshye ntago biba byoroshye ariko zikusohoka abantu bose ubu nagiye muri yutongo nyivamo nagiye muri yutongo mbona yose irimo igira ngo buri wese nkahita mbona agiye mu ka smartphone urumva nkahita mbona mpita nyisohokamo nk'ugiye kugura amayinite nurira moto mbese urumva nuriye moto nabiteganyaga ntago biba byoroshye nyine buriya ni byiza gusa nyine birakwigisha nuko kandi na Prince de Yangane nta butaha butageze intorezo nuko intorezo nyine ngize ibyaga akaba ari njye uyizana njye wagize ibyaga ndayizana rero yihangane ariko ni ibintu biba bitoroshye ni ibintu biba bikomeye bikomeye uburana nk'ushobora no kujya kurya muri resitora bakakubwira uti byashize kuko wowe ugiye kurira ni ku nshuti ya Prince urumva ngo uti n'ubundi bitatu wari ugiye kudusigira hano si byo byatuma tukubabarira bakakubwira uti byashize ukabwirirwa hehe ushobora no kujya gukodesha ahantu inzu ugashuda ukugeze mu gipangu noneho cyo mu muryango wa Prince Kid urumva aho akavuga nguru ni rwa rupasiteri rwavuze ibinini rero ibi bintu abantu bajya babitubabariramo banatwumve ari igiyo kamera n'umunyamakuru ushobora gutuma uvuga ibitavugika urizeza abantu ko bitazongera ndizeza abantu ko bitazongera kandi nibinongera bazamba barira urakoze cyane yego